Inkotanyi inkundirwa gutabara kuriyo gutsindaho rukomeye ni hame izo zizabaye impamo kuba ku Rwanda biva mu mvugo bijya mu ngiro murabizi ku rugamba rw'iterambere niyo yafashe ya mbere none dore Rwanda rurakataje mu ruhando rw'amahanga banyamuryango banyarwanda muri rusange twinjiye mu matora y'abadepite bazaduhagararira mu nteko ishinga amategeko inkoko niyo ngoma rero ku itariki ya 3 nzeri 2018 mu matora y'abadepite tuzatora umuryango FPR-Inkotanyi umunyarwanda komeza ijabo ahorana ijambo bityo tugira amategeko abereye u Rwanda tora FPR-Inkotanyi umugore akataze mu nzira y'iterambere maze urubyiruko ruhore ku isonga tora FPR-Inkotanyi duhamye ubumwe demokarasi n'amajyambere maze dukomeza inzira yo kwigira duhashye ruswa akarengane n'ikimenyane tugira umuryango nyarwanda utekanye tora FPR-Inkotanyi twubaka u Rwanda twifuza.